My heart beating, I'll be waiting for your love. Come and log in now. It's not the first time, girl. Sinjya mpindura ibyo njye nkubwira, wenda nubwo tutanabonana. Sinjya mpindura ibyo njye nkubwira, wenda nubwo tutanabonana. Boy, najya mfata nk'umubandi. You she keeps me logging, falling just to log in. Yeah, just to log in. Oh, and I jump at the mubandi. She keeps me logging, falling just to log in. Yeah, just to log in. Bavuga ko she's so tricky. She's really gonna hurt my feelings. Ibyo bavuga, they don't hurt me. Kuko she doesn't even. Harimo ibimenyetso. Toka! Reka mbe nyibitse, nzayiguha uko utashye, kandi anakwirukana ibyumweru 2. Oya, oya, iki? Usuzaniye. Wowe nguye telefone, utunga telefone hano mu kigo, nta n'isoni? Ngurira akantu, ubwo ngurira akantu Nkugurire? muri kantine. Nkugurire? None se? Yuko utunze tanu telefone mu kigo. Oya, yego, nta makuru yakoze nyine. Amakuru arimo ni ayahe? Dureba nyine muri telefone, amakuru arimo. None uri kubwira utanareba? Kuramo password. Oya, yimbwiye nyikuremo. Zana icyo gitoki cyawe, zana, shyiraho, kozaho. Iri he ko ntawe mbona? Atungurira akantu muri kantine. Abana bari gusimbuka igipangu se? Nibyo. Mwari muvuye? Nakwerekaga kize, nari ndimo ndi kubafotora none. Si ibyo? Ni ukuvuga ngo wowe wasimbutse mbere yabo, uhita ubafata kugira ngo uze kubareka? Hafi. Njye nayo ni gutambika, ndavuga ati kamufate kano kantu nashyira animateri akajya ndwana, biba byanakomeye. Okay, oya, reka nkwereke ukuntu tubigenza, sibyo? Ariko telefone yo ntayo nguha, reka mbe nyibitse. Yerekeza. Birarangiye buriya. Ubwo. Wowe ugiye kuzajya witwara neza, umpa amakuru y'abandi banyeshuri bose, utunyanga twose tuba hano muri iki kigo uzajya utunzanira. Uri tayari cyangwa uri tayari? Nzajya mbikora, ariko nawe urabanza. Harya unywa iki gikonje, icyayi cya mukaru cyangwa n'icy'amata? Wapi, nka fanta. Kuri kantine buri munsi uzajya unywa icyayi gikonje, sibyo? N'amandazi ariko. Oya, humura rwose. Ugiye dindira, dindira, nze nkwereka ahantu tujyana. Nako genda, genda, ndagusanga hanze. Uhagarare aho ngaho ku muryango, ndaje. Nakubuze umunsi wose. Shana ko hari ibintu nari muri dome. None se gahunda dufitanye bimeze bite? None aho ngubu nari ngiye kujya kumuza. Eee, najya ndi kumwe na Daniel, arimo andirimbira ibintu byari byaryoshye. Numva ari danger zikuririmba se. Eee, fo fo fo, ahubwo njye Atari cya gikaze cya Aya ntabwo ari igikaze. Yes. Ubwo urarimba se? Ntabwo ari igikaze. Ntabwo ndakumva, ariko nzakumva buriya. Eh, cyaza. Okay, noneho ubwo ngubwo nze kugufata mu kagoroba, ni kuwa gatanu, ni amasaha aza kuyakoresha fresh, sibyo? Kandi nimugoroba ndaje mubwiye nawe aba yiteguriye, abizi akazanye. Okay, ubu ni gutya, sibyo? Ntari. Sinze kukugotwa Ntabwo kabisa. uri Gahunda buze. ngo nshaka guhita nyikora. Cyane, ubwo uhita ubikora. Sawa sawa, ntaribi ntaribi. Ntari. Mfite bimeze biteze? Bimeze neza. Bimeze neza, nta kibazo? Nta kibazo mfite. None ko mbona note zose twagusize, bimeze bite? Gusa nyine uko nandika gakeya. Gusobanura gakeya? Ni birebire nyine, naje nsaha nyine byarangiye. Yaranze? Eh. Amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza. Bimeze neza se? Eh, bimeze neza. Amakuru se? Ndumva ari byiza, ndumva ari byiza. Ese amakuru ya Musinga nyine ngo bimeze bite, ko numva ngo bazabana mwashwa? Gusa nyine byarangiye nyine dushwanye. Kwigize niba atari ibanga? Mu ibanga. Ibanga? Eh. Ese ntabwo nta gihe kigera ukumva nyine ukumbuye indi new love mu buzima bwawe? Eh, ntabwo njya mbikumbura. Shamba nyine hano muri iki kigo haje akana gashyashya. Umva ariko karirya nyine, ni keza ariko ndakanga. Ni akahise? Ntago biza hano katurutse. Ariko ni kagashika isoni. Simbizi, dore ngaka. Ntabwo nakorana nako. Dore ngaka, dore ngaka. Keza yaretse. Byiza. Witwa nde? Kuri kutureba gutya? Tuvugane ndeba mu maso. Bite byawe? Ibi bishati se, ibi bishati, uri mu biki? Yewe, wambaye ni iyande. Bite byawe? Uko byagenze, uko byagenze, uko Ntabwo bisanzwe. ushatse wabikumbura, kuko nyine hari umuntu utegereje nyine tu amahirwe nk'ayo ngayo. Amahirwe aya. Urabizi ko uri mwiza? Ndabizi. Urabizi ko uri mwiza? Yego. Ni njye wambaye kubwiza. Ntabwo ari wenyine. Ariko njye kubwiranye umutima utuje kandi ukeye. Ni byiza. Ni byiza. Eh. Si ko tutajyana se? Yego. Ndetse twikundana se. Ibyo biniforume wabikuye niba babiguhaye? Dore ukuntu gasa. Iyo misatsi se, wari uvuye kwiga he? Wari uvuye kwiga he? Ibi ni ibiki usize ku munwa? Ibyo ni ibiki? Hanagura. Tuvugane amaboko, ndi kuyabona imbere, niko. Ibyo ni ibiki? Ihanagure. Hanagura neza. Waba se waciye bugufi ugasa nk'usutamamo gake. Ndabona uri kunsumba cyane, ubwo burere wabukuye he? Ibiki, ibiki wakoze? Iki Turi kwegera hirya. Ngwino hano, ngwino hano. Kwegera hano cyangwa twegeramo. Ugendana n'abandi? Inshuti zawe ziri? Inshuti zawe ziri he? Inshuti zawe ziri he? Ntacyo bitwaye. Icyo bitwaye, urabyemeye none? Ndabyemeye cyane. Uzi ukuntu bishimishije noneho, ndumva wagira ngo si jyewe uri kubibwira. Kubera iki? Wagira ngo ukorota. Kuko ibi nari bitegereje nyine igihe kirekire kabisa. Nahoraga nkubona ugenda utambuka, ukunda kumusinga gufata nyine nkavuga ngo ati iwanyu yaza kuba ari njyewe uri hariya hantu, ntabwo biba byagenze uko byakagenze. Ntacyo bitwaye, nabyemeye. Urabyemeye cyari kumbeshya? Ntabwo nakubeshya. Sinzi ukuntu gutekereza mu mutwe n'indumva ari ibintu bitangaje, like ndumva nyine wanakubita n'urushyi Imana nkabona ko nari kurota. Ntabwo nabikora, ntabwo nabikora. Ntabwo ndi kurota kuko? Ntabwo. Nyine umve ngo nari mbitegereje igihe kirekire nyine, like iyo nkubonye ugenda ahantu uzi n'ahantu uciye mba numva ndi kuhagumbura rwose. Ahantu waciye ntabwo nabiberwa uko waciye. Ndumva ari sawa. Ndumva ari sawa ese ko turi kwirekura cyane, abantu nanjye mvugishe. Cyambaye amaherena ese kwiga kugera hano, kugera hano, kugera hano, kugera hano, kugera hano, ase nzirike gukoze Numva neza. Egera hano cyambaye. Ufite ikibazo ki? Uri kumva ari kumva cyane mbere? Uri kwigira iki? Uri kwigirira iki? Uri kwigirira iki? Umva, tuza ahubwo, hagarara neza. Hariya witwa nde? Hariya witwa nde? Twebwe tuzi turi bande, turi bande, aratuzi se? Uratuzi? Ndabaza ariko. Turi bande, turi bande? Yitwa Riri. Ego ko Mana nyagasani. Nka Keriyani none n'abantu ko nkaje kukwiteza, tumenye gute? Nanjye tumenye gute? Dusubize. Ese baby, ese ko utabyumviye neza, biba bimeze bite? Nta kibazo nanjye. Umeze neza se? Niko nabikumbuye se. Sha, nanjye nari mukumbuye. Nabo wumvira mani. Mane, ntabwo ari ukugufera nyine tu. Abo mfera shanze njye mba mbibona mani, nkabona bikundira abandi bahungu. Abaheze ntawe. Njye jyenyine se? Sérieux? Sha, ni wowe. Se wagiye kumbeshya? Oya, ntabwo mubeshya. Uraza gukundana nawe si ibintu bya danger se? Gusa ndagukunda nubwo utabibona byagara. Erega nanjye ndagukunda. Yego. Utabibona nyine ntubyiteho. Mu kigo cyose? Ndumva ari inzozi. Oya, ndagukunda nanjye buriya utabizi. Ongera ubisubiremo ngo urankunda. Si ushaka ko mbikubwira inshuro zingahe? Nuko Ebyiri nanjye nari zonyine. narabuze aho mbihera mbikubwira, ariko nanjye ndagukunda. Yego, cyangwa ndi kurota? Ntabwo urimo urarota, nibyo. Nibyo, uzi ukuntu uri mwiza? Uzi ukuntu uri mwiza? Wikabye nawe. None se wankubeye? Rero ukuntu watumenye ahantu ikigo tuba duhagaze, ntukahace, ntabwo turagushaka. Njya kwibaza nagiye kunyura rero se wabyumvishe? Uragiye hejuru kuvuye muri class, uvuye prefect kumubwira iki? Ni amasnitch bagenda namubwiye prefect, ntabwo ari snitch, zisi ubibona, si inshuti ya prefect, ni uri imbeba snitch gusa. Ciao, genda, subira aho uvuye kandi oya, ntunyure hano, ntugusabe ntunyure hano, shaka ahandi hantu uca, shaka ahandi hantu uca. Prefect ndimo gukina aze kwirebera. Ntabirenze. Nibaza ko nta n'undi mukobwa njye ndabona ku isi usa nkawe, mwana. Leila. Ndagukunda, mwana. Nanjye ndagukunda. None? Dore njye mba nkuzanye ahantu heza hano mu kigo kugira ngo tuganire bimeze fresh, nta muntu utubangamira. Nabyumva ute? Sha, ntabirenze, ntabirenze. Nabibona ase wambwiye ibintu maze iminsi numva. Njye reka mubwire noneho, hari ikintu nashaka kuzongera kwitaho mu mateka, mu buzima bwawe bwose. Sara, amakuru maze iminsi wumva se ko bavuga ngo nkundana n'undi mubebizi? Man, ndabyumva, ariko nyine tubira nambabaza. Singa. Singa. Kapo. No, no. Bimeze bite se Musinga? Meze neza se? None se ko byatangiye none aha ngaha habaye dore. Fresh se byagenze bite ko mbona uri hano wenyine wemeze? Ngeze muri domu. Nanone byanze se kandi? Se ntushobora no kuvuga byagenze bite? Zedi, muranshuka mani. Se tugushuka gute? Byagenze bite se kandi none? Byagenze bite, tubwira ariko mwana, turabure nk'iniga tumenye ukuntu. Ndambwira ngo nizazagara zaba mu bibi noneho. Bimeze bite? Ariko nanone gucika intege ntabwo ari byo, nuko byabaye ibyo ngibyo. Oya Musinga. Aya ntabwo ari ugushuka bro, ntabwo ari ugushuka. Ni bya bindi by'abakobwa. Rega oya, reka. Ega nibwo azabona kuri seriye. Bite byawe? Tukureka ariko iki ubundi uvuye muri classe ugiye he? Uvuye muri classe ugiye he? Uvuye muri classe ugiye he? Kuza se udukanga, kuza udukanga. Kino gisore we kiri guturuka hese? Kuza udukanga. Ni intwari ye. Kuza udukanga, mupfana iki? Mupfana iki? Kumunyuza se byanditse hese? Gentleman. Abaye intwari yatabaye. Nta shyari ry'uriya muhungu. Eka. Ibyo bintu bikubabaza gute koko? Ni akuzi kumva umuhungu mukundana ngo ni umu playboy, afite abahungu, abandi bakobwa bakundana, ibyo bintu birababaje. Uranyizera se? Ndakwizera. Cyane si ubyemera ko uri umukobwa wenyine nkunda se? Ariko nyine hari ibindi ngenda numva. Njyewe ndashaka noneho ngo ibyo bintu ugenda wumva ubyibagirwe, ntukanabyiteho na gato. Ntabwo ari ugushuka se, ni no kugushuka. Biriya bintu uzi nibikunda tuzatugurira mwana kandi. Abizi ahantu twaturukanye, njye ntabwo nagushuka bro, ntabwo nagushuka kabisa. Waretse ngo gusaba serivisi. Ho. Wajya ukabimumbwira noneho ko njye Nyumvira noneho wa muhungu. Njye kubimukubwira bro, ngayibaze rero none ngiye gutangira kumuguteretera bikarangira nkunze. Ahita agufata nka kadage wowe, ntabyo kumukubwira. Abonye y'umuhungu utajya gutetera undi muhungu mugenzi we. Uno none wowe ugiye kujya mu gitondo umuvugishe, yabishaka atabishaka ugerageze umuvugishe. Ujye n'umuheza ka bonne nuit ranch, ugere uti chéri. Uzi ikintu cya mbere kibabaza? Ni ugukunda umuntu utagukunda mani. Bigera akagukunda. Kano kanya ntabwo Bigera wabasha akagukunda, urahatiriza Twese bro. byagiye bitubaho turabizi. Iriya ni intambara yindi. Birangira tubeguka. Iriya ni intambara. Njye gusaba ibanga. Uri umugabo wawe, Oya, uri umugabo, twese genda byatubayeho. uhatirize, genda uhatirize, uri umugabo. Genda uhatirize bro. Ntabwo uzi ijambo terete wowe riva, ni ukwinginga Muzi ikintu umuntu nyine bita gukunda mani? Shama, ko bimeze pe. Ariko uyu munsi muri cyo utitanditse. Numva promise. Promise. Gusa ndabona aho bitari byoroshye tu, nta mwapfukiza. Shama rabedi, ntabwo mbizi uburyo bimeze, naje ndi mushyashya muri iki kigo ariko. Baba banyakiriye nabi cyane. Ni ibisanzwe ariko bise biratwara gusa. Wahita no kubira vuba muri kino kibazo bitakubangamiye. Nawe nuko no kumwisamuza muvuga ariko Wabigize ko nta kibazo. Ari nyine. Ubu kano kanya ningiri kubifiringa bro. Toza abana nanjye ibyo bintu nabiciyemo, ariko nawe kura abana su ntabwo kutuzi bimanuke birashira. Birashira mwana, birashira. Kandi birashira bro. Kandi bica muzatugurira. Ngayibaza yakubona gutyo umwana usinziriye aho ngaho, ngiye byari kumbabaza ndakese. Siko mvera ndi kubaza zede se zede mungu noneho byagenze bite? Yagaferinya yari hanze ari wenyine. So wagira ngo bakwazishije inkwi z'ikigomani. Siko ndi kumurota man, none uzi ukuntu murota gusa. Murose bikeze. Peti noneho turi guseka. Byabaye. Bamubwira bebe boy mukabyizera mwana. Njye ni wowe wenyine nkunda muri iyi si, nta wundi nkunda bino habe n'uyu n'umwe. Dondahiye n'imbere y'Imana. Ako kamubwire ndamutse mbimenye ko hari undi mukobwa mukundana. Sinzi tu. Njye ntabwo unyizera se? So mbwiye ko unyizera n'umutima wawe wose. Njye nyizera. Kandi njye ndahiye n'imbere y'Imana mwana. Nta n'undi mubiri nkunda usibye wewe. Kandi usubize se? Sha sinzi. Sinzi kubyizera biragoye. Kandi wambwiye ngo uranyizera. Ndakwizera ariko ndaye cyane. Ndi kubishidikanya kuko ibintu numva birababaje. Nuko njye noneho ngiye kuguha isezerano rya nyuma kandi uryumve. Sibyo? Njye nta wundi mukobwa nkunda n'imbere y'Imana. Yaba uri inyuma rero njye nzakubwira ko uko ubyifuza mbe mpari igihe cyose. Gusa biriya nyine si n'ubushake muri kino kibazo aba ari ngombwa kukunyuzura. Amakuru y'ubuzima bwabo burakomeye cyane cyane pe. Wenda ubwo uzaba uri hafi yanjye bizajya bimfasha ariko sinzi ubwo nzaba aho ngaho. Ntabwo byoroshye gusa nyine nabonaga wendaga kurira muri wa nzu bari bagukubise. Birakomeye. None se mbwira uburyo ngo muri classe yose basanze ari umuntu wandika note cyane. Nyine byagenze nabi uwo munsi, ntabwo nishimye n'ibintu birebire nyine tubasanze ari njye wandika note, abandi nyine bakabipinga cyane. Yego se? Ariko nyine waje uri mushyashya. Naje ndi mushyashya. Niyo mpamvu ntabwo uramenya kino kigo sha. Nyine bazakwiha bya danje mwana, uzi ukuntu kino kigo se abana bumva nabi. Bazakwiha nyine ngo icyo ushaka kubashyirisha mu rukumva ko ariyo mpamvu bagututse. Cica se yakubwiye iki? Cica nyine yarambwiye ngo ama izindi note ngo nze kongera nzandike nyine nsoze. Ya Allah, ubwo uzaza uhora wandika note usiga abandi mpaka? Cyane, mbese nakora iki ko aricyo cyanzanye. Uzaza uba uwa mbere unikurikira ariko. Niko bigomba kumera. Ariko iwanyu ushobora kuba bagukanira cyane. Bimeze bite? Fresh. Fresh. Siko boro bumeze mwana, wowe wikwamishije n'iki vipi mwana? Ukunze boro ari soze mwana. Gute se? Mwana nakuvugisha izindi boy, boy unyuze muvugisha izindi boy. Ese ukumva navugana nawe baby mwana? Ntacyo bitwaye mwana, reka nawe. Ntacyo twavuga. Ibyo boro mwana biraraburiza fo mwana. Boro biraburiza. Ese ukumva navugana nawe mwana? Mbese muri amaniga yanjye. Turi amaniga ariko nyine ugomba kunyuzaho mwana. Ntacyo ariko uransetsa mwana, none nizere uyu munsi turahitaho ndagaswe. Utabinkora. Gahunda ukuntu zimeze twe tugiye kuvamo tuhita mujya kuri siporo tugiye kuvamo udufate. Ntabwo byabura. Niyo mpamvu umeze kuri yego mwana. Cyane nyine ibintu by'iki kigo se. Meze bite te? Meze fresh. Meze fresh. Sorry natinze. Kuba nkubangamiye sorry. So narinje nyine. Excuse me, kambe mbahaye umwanya nyine. Nta kibazo. Ati none se umeze gute? Meze neza, nta kibazo. So, sinzi nyine niba naba mfite isoni cyangwa nabuze aho nabihera. Ndumva nyine binanteye isoni. So animateur akoye karume. Musinga, singufashe? Nakoze iki? Singufashe? Nakoze iki? Uzi ahantu mvuye gushakisha wowe? Bumbavu. Uzi ahantu mvuye ngushakisha? Teba. Hano, cyane tugende kuri office. Vuba vuba kandi. Jya imbere tugende wewe mbwa.